Abandi basenge ijoro n'amanywa rimwe. Bamubabwira ibyo gusenga, baravuga bati: "Nibwo buryo bwacu, nta kindi, ni wo murimo wacu." Abapfu rero baza bavuga ngo niyo fuka bakahungira. Aravuga ati: "Ni uwo murimo wacu, niwe dukunda, turabikora." Ngo barasenga, barangije ya minsi 3, umwamikazi Esiteri mu gitondo ngo arambara umwambaro w'ucyamikazi, baragenda, arinjira mu rugo ngo haseruke kariya. Umwami ngo: "Mbere yo kujya mu nkera, uzagende usaba umwami Moridekayi, ukimumanikeho, nyuma yaho ubone kugenda mu nkera unezerewe, n'urya ibyo kurya byike mu nzu umerewe neza." Ate nuko igiti baragisongoza, baragishinga. Nijoro, inzira z'Imana, ngo umwami abura ibitotsi, ngo ntiyasinzira, washakisha ikintu cyomuha ibitekerezo bizima, barakibura. Ngo atumira abacurabwenge, ati ngo nibaze bamuzanire ibitabo, babe nk'abasoma, barebe. Ngo batangire kurambura ikaratasi ya mbere, basoma imirimo Moridekayi yakoze, iyo yakoreye umwami, yamugiriye akamaro. Murabizi ibyo byose nubwo tuba tubiganira. Ngo arabaza umwami, abaza ba bacurabwenge batari ko Moridekayi cya gihe yakoze ya mirimo, nta cyubahiro yigeze ahabwa cyangwa nta ngororano bamuhaye? Ati: "Mubwire aze hano." Ngo araje, namara gushika, umwami aramubaza ati: "Hamani, umuntu umwami ashaka kubaha, kumuha icyubahiro, yamugenza ate?" Ngo Hamani yanayikuta ku mutima ati: "He, nije kandi agiye kuzamuka mu cyubahiro mu kera." Baravuga ati: "Ni ukuzana imyambaro y'umwami yambara, akaba ariyo bamwambika, bakazana ifarashi y'umwami agenderaho itamirijeho imikufu n'ibindi byose by'icyubahiro," ati akaba ariyo bamushyiraho, ati bakagira umukuru umwe mu gisonga, ati akaba ari ugenda amutabagiza umujyi wose, avuga ngo: 'Dore uwo umwami ashaka kubaha,' uko baza bamugenza." Undi ati: "Ibyo byose uvuze hatabuze na kimwe, ugenda ubikorere Moridekayi, niwe aje gusaba, baje kumumanika." Ariko abura uko agira, arabimwambitse, aragenda amutembagiza, amutambagiza umujyi wose. Kandi ukaba watinze, wari wavuze ngo urazaga mbere uzobone kujya mu nkera. Ngo babwiye ibyamubayeho, ngo amarwago bati: "Yaho yewe, niba ari Umuyuda," ati ahubwo ushobora ati kera inkone z'umwami ziba ziraje, bati: "Tebuka mujye mu nkera." Baragiye, sinzi niba yaranyoye n'amazi, aragenda. Bamara gushyika mu nkera, ngo bari bamaze gufungura, ngo umwami abaza Esiteri ati: "Ngaho ga mwamikazi, saba icyo ushaka, niba ari umugabane w'igihugu ndawuguha, ngutonyeho mfitaga icyubahiro imbere yawe. Usabye agahanga kanjye nako umuryango wabo nkomokamo, abo tuvukana, kuko hari umugome wacu watuguze ngo azatwice ubwoko bwacu bwose, ngo abwice burimo." Ati niyo ajya kutugurira ngo tube imbata n'abaja, ati ntacyo byari bidutwara. Ati ariko nuko yavuze ngo yice ubwoko bwose, aburimbura bumareho, ngo azagira atazobiboneye ibyo byo kuvuga ngo azatanga yishyura umwami. Ati nibyo. Undi ati: "Iki ninde wahangaye gukora ibyo wavuze?" Undi ati: "Nta wundi, ni uyu mugome Hamani." Ngo umwami yamarakara uburakari bwinshi, Hamani nawe agira ubwoba hahandi yari ari. Ngo umwami yumve yagize uburakari, ngo arasohoka mu irembo, ngo ajya mu murima wari imbere y'ubwami w'indabyo, kugira ngo abe kumva ahure n'umuyaga wo mu ndabyo, kuko byomufasha kumumara umujinya, uburakari benshi bwabo. Cya gihe ariyo, Hamani nawe agize ubwoba bwinshi, abonye ko umwami yarakaye, ngo araruhuka, ava kuri ya ntebe, aramanuka ku gisasiro aho umwamikazi yicaye, ngo arapfukama, ati: "Nyabuna, nanjye gusabye agahanga kawe." Igihe abuze yahaye, amaze kumubwira gutyo, umwami aba ariwe atari kugitanga, atugiye kumufatira n'imbere yanjye. Cya gihe avuze gutyo, ngo inkone ziba za Hamani zamupfutse mu maso. Ngo zimara kumupfuka mu maso, umwe baravuga ngo ni Harabona, ati: "Muzi amakuru?" Ati: "Wiwe kwa Hamani hashinze igiti cya mikono 50 yari yateguriye Moridekayi kujya kumumanikaho." Kandi Moridekayi ari we wavuze ibintu byagiriye umwami akamaro. Umwami ati: "Mugende mukizana aricyo mumanikaho." Imana idufashe gusenga ku buryo bwose. Ya masengesho basenze y'iminsi 3 batarya batanywa, iyo yabaye igisubizo. Nta wiringiye uwiringiye Uwiteka, Imana ntizimutererana. Imana idufashe. Murembye yaravuze: "Amarira ya Sara yavuyemo Isaka, amarira ya Ana yavuyemo Samweli, Yosefu ari mu ngoyi yabaye igikomangoma. Ntawakwiringira Imana wimuhemukire, ntawayikoreye wakorwe n'isoni." Bwana asifiwe. Amen. Twongere tuvuge gusenga kwa Daniyeli. Turaguma tugabanya, murayazi. Ngo umwami Dariyo ngo amaze gutegeka igihugu cyiwe cye, ngo cyari intara 120, ngo abayobozi bose abashyiraho, ngo ategura n'abandi batatu bo kumufata inyuma kugira ngo barya baze bazana amakuru cyangwa se amaraporo, bayabashyikirize, nabo babishyikirize umwami. Noneho ariko ngo yama yibwira Daniyeli, kuko ngo yari umutoni, ngo yari yuzuye umwuka w'Imana. Ngo aravuga ati: "Daniyeli we ndamushyikiriza n'ubwami bwose ari gutegeka, njyewe niruhuke." Abana b'isi bamenya amakuru bati: "Umunyagano w'Umuyuda ari uje gutwara igihugu cyacu, natwe bene cyo tukirimo." Ngo bashakisha icyaha babona kuri Daniyeli ngo bamurege. Bajyaga kumuregaho ibwami, ngo baraturuka bati: "Daniyeli nta cyaha twamubona keretse duturutse ku gusenga Imana ye." Ngo baraza ibwami, ngo babwira umwami bati: "Mwami, noneho abatware bawe bose n'abakuru n'ab'amategeko bose, inama yabo yakozwe, baravuga ngo ku minsi 30 ntihakagire indi mana izosenga cyangwa undi muntu wese, yaba umuntu, yaba indi mana, usibye wowe gusa, ari wowe uzosengwa wenyine." We umwami yibwira ngo ni icyubahiro bamuhaye, kumukunda no kumuza, ati: "Nta kibazo, ko ariko mwabibonye, nta kibazo." Aho bati: "Urasinyaga biboneke ko ari itegeko ryawe rivuye ibwami." Undi ati: "Nta kibazo." Arasinya. Wamara gusinya, Daniyeli wamenye ko urwandiko rwashyizweho ukuboko n'umwami, ngo aragenda aje iwiwe, ngo akingura amadirisha y'inzu ye yerekeye Yerusalemu. Kuri wewe niho twuburiye amaso, kuko tuzi ngo niho gutabarwa kwacu kuza guturuka ku Witeka Imana yaremye ijuru n'isi. Arakingura, ngo umunsi agasenga gatatu apfukama. Wa munsi gushike, ingabo z'igihugu zose ziraza, bati: "Mwami, ntitwavuze ngo inama ntiyabaye yo kuvuga ngo ku minsi 30 ntihakagire undi muntu uzoserwa cyangwa imana iyo ari yo yose?" Undi ati: "Ariko Daniyeli we ntiyubashye itegeko ryawe. N'ubu umunsi ko aramasenga gatatu, n'ubu ko arasenga." Ngo yumve ni Daniyeli, inkoramutima ye, ngo arababara, ararakara, arabihorera, ntiyaruha abasubiza. Wamara guceceka, barategereje ko agira icyo avuga, ngo babona burije. Ngo baraza bati: "Mwana, urabizi ko ari itegeko ry'Abamedi n'Abaperesi ritavuguruye." Yumva aratsinzwe, ati: "Ni." Ati: "Mugende mumuzane." Baramuzana, ati: "Daniyeli, mukozi w'Imana, Imana yawe ukorera izakurinda." Ngo baragenda bamuta muri rwa rwobo rw'intare, ariko Imana isanga yohereje marayika wayo, ngo azibumba akanwa. Bamaze kumutereramo, ngo bazana ibuye barishyira hejuru y'urwobo rw'intare. Barasinya, ba bayobozi bose barataha. Ngo umwami ngo ashike abura ibitotsi, ntiyigeze afungura, ntiyigeze asinzira kubera umubabaro wa Daniyeli. Isa biboneke ko ariko amusengera, ngo habe mu gakerera, ngo mu museke bari bambura mu museso. Baragenda ngo yihuta ajya kuri rwa rwobo rw'intare, ngo aseruke nk'ahariya. Ageze nk'ahariya, kubera umubabaro barahamagara ati: "Daniyeli, umukozi w'Imana, Imana yawe ukorera ntiyoba yabasha kukurinda iminwa y'intare?" Undi ati: "Mwami nyagasani, ntiyizamura ngo avuge ati: 'Mwanciriye ibi none.' Oya." Ati: "Mwami nyagasani, nta cyaha nigeze gukora imbere y'Imana, n'imbere yawe nta cyaha nakoze." Ati: "Kubera iyo mpamvu Imana yohereje marayika wayo, yabumbye iminwa y'intare, ntacyo zantwara." Masanga umwami ahishe, arahamagara ati: "Abantu bose nimuze hano." Baraza, bakuyeho rya buye. Bamara kurikuraho, Daniyeli umukozi w'Imana yaraye mu birengeti by'amoya y'intare, ntacyo zarushye zimutwara. Ngo azamuka azikandagiraho, azuririraho nk'urwego, arasohoka, ntizimenye ibyabaye. Ngo amare gushyika hanze, ngo umwami arahamagara: "Barya bose ba bandi bakoze iyi nama nibaze, babazane n'abagore babo n'abana babo." Ngo bose barabafata, ngo babasuka muri rwa rwobo rw'intare, ngo zikaza zamaze bamenagurira amagufwa mu kirere batararuhabira, bose bararama. Umwami ashyiraho itegeko ati: "Ntihakagire iyindi mana yose iyo ari yo yose uzosengwa atari Imana ya Daniyeli." Imana iri kumwe natwe. Umubisha wacu ni ninde? Uzatureba ninde? Uzaduciraho iteka ninde? Uzatubuza amahoro kandi Imana iri mu ruhande rwacu? Icyo tutazi ni uko tutazi ko dufite Imana kandi turi kumwe nayo, ngo iratugose imbere n'inyuma, ntidukangwe na Satani. Umugambi w'Imana ngo ntiwaburizwamo, ngo nubwo abanzi bose bohaguruka, ibibazo nabyo bikiyongera, ngo icyo Imana yagambiriye kuri wewe kizasohoka. Imana itugirire neza kandi Imana idufashe kubwo ijambo ryayo. Muhagarare mushikamye, mukomeye, kugira ngo mutazatsindwa kuri wa munsi mubi. Icyongeyeho, dukwiriye gutwara intwaro zose z'uburyo bwose. Nidushyika aho tugeze hose, urugamba si rumwe, ni nyinshi. Ibyo tuzahura nabyo, tube dufite intwaro zacu arizo turwanisha. Mukristo yahuye na Apoloni, yamurwanishije inkota. Ngo yamubwiye amagambo menshi, ngo amare kumunanira, ngo yamamwegera, Apoloni aramufata, aramutsinda. Ngo amutsinde, ngo mukristo agukubire na ya nkota ye, ngo arasenga, asenga Imana amasengesho uburyo bwose. Ngo Apoloni warizamura kugira ngo nk'uwiyongeramo umwuka, kugira ngo yamaza amuvungagure, amumare. Ngo burya aho yazamuka y'igihe, mukristo ngo arikwega, asingira ya nkota ye, ngo arayimutega. Baramubwira ngo: "Ntunivuge hejuru yewe w'amazi." Ngo iyo nguye ndabyuka, ngo ayurukiraho, ngo amukomeretsa uruguma rwo kwihisha, ngo gitanda amababa nk'imbwa y'iswa, ngo kiraguruka, ntiyongeye gusohoka. Turi mu ntambara, turwana n'ibyaha, ariko dufite umugaba, ni umugabisha, ni Umwami Yesu. Turi kumwe nawe, tuzahora tunesha. Imana idufashe kandi Imana iduhe umugisha kuri iryo jambo ryayo. Hari icyo basabye bayobozi, sintegetse, ndabasaba.